icyo ugiye gushaka cyose haba ku murenge ujya ku irembo urihirayo mituweli mu mujyi wa Huye hamwe mu hatangirwa serivisi za irembo abaturage batandukanye tuhasanze bashima ko bazegerejwe ku buryo babasha gufashwa binyuze ku buryo bw'ikoranabuhanga bitabaye ngombwa ko bajya gutonda imirongo ku buyobozi nk'uko babivuga nanone si kimwe nuko wavaha ukajya ku murenge bifite akamaro biradushimishije kandi bidufitiye akamaro kanini kuko nidukora ingendo ndende tujya gushaka serivisi runaka icyo ugiye gushaka cyose haba ku murenge ujya ku irembo urihirayo mituweli hari byinshi muri aba baturage harimo abafite telefoni zigezweho ku buryo bashobora kwisabira izi serivisi za irembo batavuye iwabo mu ngo ariko bavuga ko bataramenya neza uko bashobora kubyikorera hari igihe ureba ukabona utabyishoborera wowe ubwawe ukajya ku irembo bakabigukorera byaba ari byiza cyane byafasha wa mwanya wo gukora yenda na ka kagendo nubwo tuvuga ko bitwegereye biri hafi umuntu akabikora ari mu rugo rwe cyangwa igihe ubikeneye ufite umwanya ugahita ubikora haba hari abantu benshi icyo gihe byagabanura wa mubare w'abantu abatabishoboye bakaba ari bo bajyayo bakaba abantu bafite smartphone n'abandi bafite ubumenyi bajya bakoresha smartphone bakishakira ibyo byangombwa kuri smartphone zabo umukozi wa irembo uhagarariye ikipe ishinzwe kugenzura serivisi za leta ku baturage Tony Kamugisha avuga ko uburyo bwabyikorere bwagabanyije ingendo abantu bakoraga bajya gushaka serivisi ku irembo akibutsa abaturage ko bakwiye gukoresha uburyo bworoshye bwo gukoresha telefone zabo bakabyikorera batavuye aho bari ubwo buryo hakaba harimo uburyo bubiriza serivisi zisabwa ku irembo ku baturage bwa mbere ni bwo kunyura ku ba agent aho ugana mu gihe kugira ngo usabe serivisi akabona n'uburyo bwabyikorere bw'umuturage ashobora kuba yakwisabira serivisi nta wundi muntu umufasha urimo aho hagati wasangaga abaturage bakora ingendo zitari ngombwa kujya ku bantu basabira serivisi kandi ari uburyo nabo bakwikorera batavuye aho bari uyu munsi dufite uburyo ushobora gusaba unyuze kuri telefoni ntoya udasaba interineti bakora na serivisi za mituweli kwishyura konterevasiyo icyemezo cy'amavuko icyemezo cyo kuri ingaragu no kureba kode y'ikizamini yatakaye n'izindi zigiye kongerwaho mu minsi ya vuba ndetse n'uburyo bwa rwanda afite mudasobwa cyangwa se telefoni zikoresha interineti aho ukaba ushobora kubona serivisi zingana n'ijana n'imwe mu kindi no kubungabunga amakuru serivisi nyinshi zisigaye zitangirwa ku rubuga irembo zirimo iyo kwiyandikisha gukora ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga ibyemezo bitandukanye n'ibindi abaturage bakunze gukenera kugeza ubu abaturage baba mu Rwanda cyangwa mu mahanga bashobora kubonera serivisi zirenze ijana hamwe ku ikoranabuhanga rya irembo irembo igaragaza ko ibikorwa birenga miliyoni 20 byakozwe binyuze ku mbuga zayo zitandukanye iki kigo kikagaragaza ko kiyemeje gukomeza guteza imbere iryo koranabuhanga rizatuma mu nzego za leta no mu bigo bitandukanye hatangirwa serivisi inoze. Prudence Kwizera, Radio Sarusi.